ndababwire hari ubuzima ugeramo wasengeye ubuzima ushikamo wasengeye ukabujyaho wari wakwicara ukavuga ati Mana warakoze kundema kuba naravutse si hagisita ati kuba naravutse Mana ntabwo ari gihamana habwa amashimwe n'icyubahiro muze mwibuka gushimira Imana ko yabaremye niwa utarashika ku byo Imana yakwandikiye ntugacike intege witsere uvuga ati Mana ndizera ko ibyo wandemeye byose nzobishikamo kandi nkatangura kubisosereza je natanguye kubisosereza ndicara ndavuga ati Mana we amashimwe n'icyubahiro bikugaruke ko Yesu abampera umugisha